banyarwanda nabo babe involved mu byo dukora kuko ni byacu rega uko bashoboye ko ariko kose dore jyewe sinzi ko mwabonye muri Washington ahantu hose nari mfite agatabo kitwa ngo ni Vision 2050 Vision 2050 ndayigendana ndayizi ndayisoma ndayumva strategy so iratureba twese nyakubahwa perezida Rero twigire mu mastori kiteres stories mbere gato hari abantu bohereje ibibazo nari nababwiye umuntu ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cy'amatsiko cyangwa se n'ikindi ashaka kubaza Jocelyn na Josephine ni ukujya imbere ya screen yawe hari akantu k'akazeru hariho akabazo ukandikamo ikibazo kuko ibiza muri comment na reaction ni byinshi ariko byangora kubisoma ko biba bizamuka bimanuka reka mbere kuri uyu witwa Steven Shuti ati wabansabiye akazi ukuntu twakorana mu gihe bari mu Rwanda ndakwinginze nta kazi mfite Steven muramubwira iki Ubu ngubu dukorera i Bugesera Gateko tukaba dufite abantu bafite post mbese ubuzi buri specific ntabwo dufite ubungubu akazi ko guha ugashaka kuko post zose zaruzuye sibyo ariko si uvuga ngo muri mu gihe cyiza ntabwo washobora kuba hatari izindi zizi opportunity yanga post zifunguye nimba ushaka ubwo wakwandika kuri info at shelter them ukavuga uti ngiyi resume yanjye cyangwa ni iki nakora nimubona akazi muzampamagare ibyo wabyandika tukareba niba hariho ibyo ufite by'ubushobozi natwe n'ibyo dukeneye nimba twabihuza ariko ubu ngubu aho tugeze poste zose zarakwiriye z'ubuzi dufite ariko hari akandi kanakongeraho mbere ko umuntu agira akazi buriya hari ukuntu yavuga ngo njyewe ndashaka gukora ikintu bita volunteer sinzi ko mu Rwanda tubifite cyane ariko umuntu ashaka kuza akavuga ati ndaje nkwereke icyo nshoboye ntabwo uri bumpembe ukaza nka rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu cyumweru ukavuga ati njye gufasha volunteering icyo gihe wowe urangije turakureba ukuntu ukora neza icyo gihe ni akazi kaje tuba tukuzi ubwo nawe twagufata ni opportunity wera kuvolontinga ni ikintu cyiza cyane abeze ntabwo byoroshye ariko ni umuntu atabonye akazi ubu ngubu ashobora gukora icyo bita volontiers sinzi ukuntu bacyita mu kinyarwanda mumbabarire ariko nabyo ni opportunity no kwitanga biri mu bintu bitanga amahirwe muri mu gihe kiri imbere hanyuma Angel Mirage ati mufite abana yego njye mfite umwana umukobwa w'imyaka 10 njyewe mfite umwana w'imyaka 18 n'imyaka 20 amazina uw'imyaka 10 yitwa nde Aliya Jocelyn nde Aliya Alexandre nta ryo ikinyarwanda afite ongera akandi kagato ujye mu amukubita ahubwo dore hano hanyuma se arankubita aba bafite ikinyarwanda tubagiyeho niho tugiye uwa 20 afite yitwa nde yitwa Joshua akaba azi amagambo abiri gusa icyo gihe mu Rwanda n'abanyarwanda bazambabari azi amagambo abiri ndagukunda ndagukubita ibindi byaranari Joshua izina rye yitwa Joshua gusa yitwa Joshua gusa ati sinzamushakira ikinyarwanda ashore afite izina rimwe gusa yego na famiye ariko Joshua Murphy yitwa Joshua Alexander no yeah his middle name is Alexander but yitwa Joshua Murphy nka bukuru yeah so ni Joshua Murphy and Abigail mukobwa Abigail n'umukobwa hanyuma wa 18 what you need yitwa Abigail Abby Murphy Murphy yeah. Papa wabo ni umu Irish so he's Irish Irish in izina rya Murphy is very very popular about Irish benshi bitwa ba Murphys yeah Wow. Ko nari nkazi ahubwo ikibazo ubu mfite butoyi wamukubita iki I know right oh ariko namukubise ndangije nanjye ndihisha ariko nyihisha yamaramaye umugore wa Burundi butoyi kuru nawe ngo namukubite okay Good, that's fair, of course. Kubera iki rero abana banyu badafite amazina y'Ikinyarwanda kandi mukunda u Rwanda kuri uru rwego
sinzi kubera yuko hari none se ujya narabyibagiwe. oya none se ugira ama ugira amazina abiri atatu sinzi ikintu Yaramazina wakoze 10 uzi biremewe. igituma iyo ushiramo ikinyarwanda umugabo wanjye yari gushaka igiportugizi kuko ni umuportugizi ngo ni ukube ugasanga reka tubigire simple Aliya Alexandre ok kuko nishyira mu kinyarwanda nkamwita Gasaro ati ndamwita irindi ry'ikiportugizi umwana aragira amazina ane Yose akada ibyo ni ibya kera Jim kera abantu bitwaga amazina icumi Tumwa muri 75 koko uri umwana amazina ane atanga atanga no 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 hold on twakoze eshek period abana ari ni eshek Ema ashaka kudefanda ibintu bitaba bitari bitatangwa ok ubu aradefenda iki ubu turamufungisha ok nagize sheke rwose mu bandi nyarwanda nzamushyiramo nzashyiramo Aliya ni umukobwa urumva wumva twamwita nde akazina keza k'ikinyarwanda kamuhe abantu mudukurikiye aha ngaha mupropose amazina turebe izina butoya aza gukunda duhita twita Aliya muhe Aliya afite imyaka 10 ni umukobwa mumpere abi afite imyaka 18 mumpere na Joshua afite 20 nintaha amazina yabo ndayahindura ndabita yo mwampaye okay tuzashyira aha ngaha irya Aliya afite imyaka 10 ni umukobwa umuhitire mizina ariko taro opresi precisa gira ntagi gira mata na gasaro keza ayi wenda to yenda shaka gasaro gasaro ndayifashe yari ngiye uri byandika irya rise riboneka irya Aliya tumukuremo yewe gasaro ndarifashe ariko keza nayo ndi nariko narikunze ni ryiza gasaro genda yikunze ubwo Aliya okay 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 kuri abi ndashaka kumwita keza ako nagakunze hanyuma ni munyitire Joshua umuhungu wanjye ureshya afite metero zibiri abiri mu mushaka Joshua ndashaka kumwita Joshua nzamwita mata ayiwe ta yera zankubitse propose amazina niyo mpamvu uwa mwiza Aliya imbore so mudushakire no okay amazina murekera amazina y'abakobwa yabonetse murekera ahubwo mudufashe no izamure ni hari wavuze mu Kigali Kigali impano we impano ni nziza kandi te Joshua isugi isugi gwiza ineza impano reka ni te Joshua impano ariko we korera ryiza ni mu izina ry'abahungu sheri banjye tona tura rifite mu rugo umunisi wacu yitwa tona umunisi wacu yitwa tona ok Joshua mwite ngwiki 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 gwira rwira yego Joshua ntwari ingabo Joshua ingabo tina ariko umurage Joshua oya umurage nabakubi nagako kanza zanganza oga ariko we korera ryiza ni mu izina ry'abahungu sheri banjye tona tura rifite mu rugo umunisi wacu yitwa tona umunisi wacu yitwa tona ok Joshua mwite ngwiki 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 gwira rwira yego Joshua ntwari ingabo Joshua ingabo tina ariko umurage Joshua oya umurage nabakubi nagako kanza zanganza oganza mpore harya umuntu wampaye wavuze ngo mpore niko nimubwira hari umuntu wavuze ngo mpore hari uwavuze ngo mpore kandi ni mpore ok twakunze mpore Joshua manzi manzi ni inshuti yanjye korode korode mukuru wacu yitwa korode rwigwiro rwigwiro giza gisa gisa munkindi mukindi mukinzi tumuheguriza udahe ako sempora ni byiza mutunzi ntwari mpore ni byiza ariko mpore nakunze mpore okay, twakunze mpore for Joshua ni sake rutaganzwa bigwi iyo a little bit complicated mpore sara no sente ari mpore twagize mpore mpore I love it abantu badutse amazina mwese so Aliya twabonye amazina ya Aliya agiye kuba nde butoyi bavuze isaro bavuze reka ndebe sorry keza nka mwena aba yitwa Alexander yego gasaro namwise gasaro Aliya gasaro Alexander hanyuma Joshua kandi amazina ye nzayahindura ndashyira ikinyarwanda kuri karte okay Joshua ni mpore Joshua mpore Joshua
kwitwa Joshua mu Marfa. Hanyuma abi ni abi keza keza sibyo BK Murphy. Yes. Murakoze. Ya afite inka mwese nari kubagabira inkungu. Hari umunsi tuzakora ikirori kuri Shelter Dam tubatumire mwe mwese. Kagame Joshua. Also perfect ariko twamaze guhitamo more ngo nta kundi nakoze cyane. Hanyuma rero ndashaka histori z'urukundo ni ikintu abantu bakunda hano bakunda kumenya. Alexander yaje mu buzima bwa butoyi gute? Niko ariko rero ngiye kubaganirizaho gake kuko ndi hafi yo kugenda ubyara umugabo wanjye mama we uno munsi yari fete. Ntabwo nagiye anniversaire, ntabwo nagiye muri lunch kugira ngo tuganire, ariko nkeneye kugenda mu kanya. Dusigaje n'undi minota 26 tugasoza ikiganiro. Ok. Ok. Umbajije ngo iki ngo urukundo? Jye na Mike twahuye muri 2001 muri Toronto mu bintu by'abaje n'ibyo gusenga. We yavuzaga saxophone. The instrument. Hanyuma turahura nk'uko tuganira abantu bose giye buriya nkunda abantu mba naganirije abantu bose nuko tuganira buhoro buhoro atangira kumpa lift mu rugo ati nshaka kuha lift ntwaye n'abandi aturashaka kuza yego rwose no bitangira gutyo buhoro buhoro aranyemfita ngo shaka kujya ku dine ndavuga ni cyane tudutangira twicuti ubucuti rero buvamwo na copine. Hanyuma twadetinze imyaka 2 gusa, hanyuma 2003 tugira mariage. Ubu maze imyaka 21 ngiye kumwe na Mike. Wow. 2003 niko mwahuye? Niho twagize mariage. Oya, 2001. Eh, nibwo mwakoze mwahuye 2001 mariage mwikorera 2003. Yego. Yarayize ngo turahuje kuko njyewe Karine twahuye 2002 ariko unfortunately mariage tuyikora muri 2011 nyuma y'imyaka 9. Oh my goodness, best friend ever. Wow, that is so sweet. Urumva kabiri muri period imwe. Nonese mbere numvise umwita Mike. Ni Mike, right? Yitwa Mike, yeah. Yeah, mbere ya Mike ntabwo wari wigeze uba mu rukundo kundi? No. Twari abajene jye nabwo turi kumwe ariko nakumvise ngo ubukuru atangiye guhakanya kandi wasanga wari ufite nk'aka boyfriend atabizi wahishaga utoyi. Nagize umu boyfriend ari ku ishuri atari serieux juste ibintu ntabwo byabaye birebire. Ntabwo njye nigeze ngira umu boyfriend ari long relationship like a relationship ndende. So niho twari tukigera muri Canada tukibashyashya. So jena ukuru turi icyongereza ntabwo byari byoroshye nko kugira umuntu kare twaje turi abakristo tujya kugusenga tujya mu bintu byo gushisa gusenga by'abajene niho nakuye niho nabonanye n'umugabo wanjye twahuye mu bintu bya young adults Christians present worship twahuye muri present worship wa young adults niho nakuye Mike. So now uga ni nkaho ibintu byo gukundana ntabwo wigeze ubibamo kuva kera ni Bujumbura na hehe mwiga za seko. No, yena kuru, no. We're not interested in boys at all. Why? Why? Hey, abahungu ni byishimo ni umurezi. To me, abadatingaga n'abahungu, they were like, oh, yageze kuriya, yagiye n'ubundi, it's too complicated. I didn't have time. Na mwanya twari tufite igihe. It's like abari kumwe n'abagize kuri ya n'abarize n'uwo bakuze. It's like it's stupid. Yeah. But you know, so twari muri theater, twavuzaga gitari. We were busy doing a million things. Even now, we're just busy, love life. Ku buryo uvuga ngo boyfriend is extremely, it requires time and a commitment. You're really focused to kubyo ukora kugira mu boyfriend girlfriend ari cuz it's just waste your time. So giving up to go to my to message ngi he nta mwanya wa boyfriend wari kuko maybe later
niko twari tumeze kuva kera twabonaga ari ibintu tuzakora iki rero abakobwa beza bari bafite pretinge abahungu bari inshuti zanjye abahungu bari inshuti zacu ariko inshuti zacu mu buryo bwa we are friends because turakora theater hamwe turavuza gitari turi chilled ariko pana ngo romantic connection relationship no ariko best friend boys yes bagerageje of course yeah baratubazaga tukavuga nti no thank you nope ibyo yuraga ari sawa yuko uri sawa n'uzo abahungu no simana ntiyemye abahungu kugira ngo babe inshuti z'abandi si twishyize why not so why not inshuti let me say ushobora kuba utari married uba ushobora kuba utari married ali sibyo nanye nka ba ntari married ariko ukaba uri umuntu mwiza ufite umutima mwiza nanjye nkaba ndi umuntu mwiza abantu beza kuki se tutaba like friends atari ngoma ngo romantic feelings bishoko bahari sibyo I think so ndabyemera pe ariko hari igihe umuntu umwe avamo akaba hero akaba determine akumva umutima we washize ubwiza bwe bwamutwaye akagukunda ijambo rikamuvamo akavuga ati Josephine ni ukuri ngiye ndumva aragukunze ndumva wambere umukunzi nawe mu bugome bwawe gahita uvuga na ntago ndi tayari nawe mpitamo fata nkamuha hug nkamubwira Bro. Oh yeah, hari igihe ubwo ntago twari tubifitiye you know gahunda. Waratsaka bazakambira kutakoresha. Ngwita umuha hug please uretse gato buko. Buto. Hug nkamubwira nti you know what you're an awesome person and awesome guy. Ariko gewe I don't want a relationship. Is that okay? Hanyuma butoyi wewe abishatse agakomeza abishatse yuko it's okay then it's okay buto wewe wahita gukora iki wabifisaga gute no the same thing you bari umwe babiri batatu bashaka ko tuba kope kopine njyewe ntabwo nari prête ntavuga nti no I'm not ready for a relationship njyewe kandi umuntu ari honest njyewe na mukuru tugira amasoni no iyo ikintu gishatse ndagishaka ntakikubwira iyo ntagishatse ndakikubwira kandi mu bintu byifashe neza so maybe we're not ready kandi it's okay very direct kandi ko iminota irangiranye kandi no kuba mu bihugu byinshi twabaye Burundi twabaye hangaha turimutse kandi tugiye mu Rwanda tumaze imyaka itatu tugiye Burundi muri Canada ntabwo byadufashije you know so twari dufite mu mitwe ibintu biri planifiye yeah biri tumuze focused yeah ibintu bindi byose tutashakaga twabwa ngo na ready so ubwo nibyo twarimo icyo gihe ariko then ya nahuye na Mike birakunda kandi twarabaje nige nafite imyaka mike cyane afite 24 nawe yari afite 21 ndamurusha imyaka ibiri so iyo mvire 21 23 tugira mariage twari bato cyane naremeye kuko nyine numvaga ari time umuntu ari sérieux ni umuntu arangije université afite akazi keza ndabona afite he's kind ababyeyi be n'abantu beza ni umuntu w'imana just double check I mean ibya nyuma by'ibango kope kopi mutazi ibyo urimwo just no time ibintu tutazi n'ibyo urimwo nahuri ibyo byaduteshaga umutwe jya nabwo we didn't have time for that kandi urabizi ko twari dufitanye so it's not easy my best friend I am her best friend we're busy going to movies go to the cottage go visit Rwanda and then it's like who cares like we don't need complications kugira ngo dusigaje iminota 9 dusoze byatumureke nabonye yatangiye kuba busy bamumere nawe wemwe uramuhamagara buri kanya arakwita ngire yihangana umwana wacu Alexander please hold on uretse gatoya hanyuma
Então, queria gato uma segunda. O Kuno Rui na Murph. Uma segunda, por favor. Ok, Murphy. Qual é o meu restaurant? Onde é o meu restaurant? Ninety 98. Remember which number? Yep, I'm in 98. Whoa, yep. Murguandas? Where are you going? And then he was going to church too, the same church. It was Christian. And then we became friends. Yavuzaga gitari, utukaja kuri park and the friends. That's how we met. Nyuma biza kuba mu rugo ryari no kuba mu. And then we became boyfriend and then we got married. Mariachi mai kose ryari? 2000. So 2 years dating too. Nyaka bibiri. Dating it with the Mokora Malaysia Mombi. Wow. Yeah. Hi, you want to take it? We don't become a Kunda in Berea Utoy. No. Yeah. True. So, go to in here, Baba. Now go, Baba. You may be a twin. Yes, true. Wow. I'm going to go to the house. No, really, he's not nice. I'm not going to go to the house. Ibibazo reka dusubize ibibazo by'abantu bagiye bakoresheje buri buryo nari nababwiye. Okay. Hanyuma tugasoza ikiganiro nta nimusobanura ibintu byinshi mube direct straight ku gisubizo. All right. Hanyuma yitwa Joe at Joe 27 official essay like nk'umunyarwanda kandi w'urubyiruko who is struggling with the studies ese hari icyo yadufasha studies mubiki hehe ha what kind of struggle kakon it's okay imgayan nago to be are struggling muri mu mashuri kirango by'amashuri by'amakuri amashuri se ikibazo ni kuri akibaza nange mwimbaza okay suramo kandi dusubiremo ikibazo like nk'umunyarwanda kandi w'urubyiruko who is struggling with the studies ese hari cyo yadufasha numva ngo mu Rwanda hariho opportunities zo gushaka scholarship twareba muri companies and foundations tukamuhereje ama link akaplying maybe tumubwire ya whatsapping kuri ino nimero na pininza okay yore sure. Hanyuma uwitwa Karake Peaceful Jansen, this is a friend of mine nawe ndi bazaba muri Toronto ati mba muri Canada have my NGO which is based in Rwanda how can we partner I live oh asigaba muri Ontario aba muri Montreal thanks oh ashaka the partnering na
Kweza mesaje atubwire mu buryo buhe kuko niba ari muri education niba ari muri community development ni gute ariko collaboration a partnership rwose ni kintu twankuraja ama organization ubwo byari byiza so no kugira ikiganiro umuntu akabona ukuntu byagenda so no kutwereka mesaje tre yes hanyuma Marcel witwa Angel Mirage ati none se ubu muteganya kuzaza kuba mu Rwanda cyangwa wapi kindi muzame isoko njemba ikoresho by'abana ku ishuri ryanyu tubahe ibiribwa tubahe ibiribwa byiza bitandukanye mu Rwanda ndaragasanga ngiye nko mu myaka hafi mike yitanu numva twa najya mu Rwanda gena butoye so turo turareba ni li plan ko dufite abana ni by'amashuri ariko nibona nazo twaza mu Rwanda turabitanga kuzamurwa ni gahunda kandi kindi niba afite ibyo bintu byo kurya cyangwa iki ese twe turi bugesera ese abi Kigali niba bigenze bityo natwandikira byayinda bite no kuganiraho ariko arakoze cyane kuko ibyo binari ha avuga byo kwitanga no gufasha no gukora natwe ni ibintu by'agaciro cyane arakoze cyane hanyuma uwitwa Hervé ati 15 dollars harya ubwo ni amayero angahe baho amadora 13 bazo kwenka mayero 13 cyangwa 13 eh that's between you 13 nago amayero ari hejuru y'amadorari ati hi Ali nitwa Marcel ndumwe mu bo shop dem yafashije kugeza nsoje university asmedia ni umuhungu wacu yes ati nkora muri sponsorship program my message no gushimira and Joe ndabakunda cyane ubutumwa yarafite no kubashimira kini kintu kiza cyane umuntu uza gushima no supporting a live yababonye gutya kaza ni ikintu kiza cyane hanyuma app ati siko nifuza kuzahura na Ali Sudi byashoboka koko baragushaka nawe Ninza sinzahuba ni bo mu Rwanda ninza tuzapange tuzahora rwose biri izi Gashugi Adams ati ese niba batarakundanye cyane kuki ukura afite umwana wa Venta Butoyi akaba afite uwo imyaka 10 ngo kubera iki harimo difference yari imyaka mu bana banyu imbere cyane Butoyi we hanyuma ariko nanjye nagize akabazo ko kubyara byamfashe imyaka myinshi cyane nk'icumi so Imana ifite imigambi yayo ariko alafa akana kamwe karabonetse kandi Imana ni nziza byamfashe Okay. Hanyuma Peter Marte ese abagabo babo ni abanyarwanda. No, ye ni mu Portuguese, muri Europe ariko yavukiye muri Canada, bukuru no mu ava muri Newfoundland, mu Irish background. Ariko ntago ari umugabo wanjye ubu ngubu I'm divorced. Ariko bose ntago ari abanyarwanda. No. Abanyarwanda twari abahuze n'abanyarwanda bari bahari cyo gihe. Ariko cyo gihe bari bahari. Mafi natandukanye ryari? Kera cyane muri 2010 nuko gashize imyaka 15 yep almost kubera iki ntawundi washatse ntawundi ushaka kukiri muto ntawundi ushaka ndawashaka ariko sindabona unyemeje harya no kunyemeje right urimo urakora test nyine ukajya uvuga uti uyu nguyu agasa oyo ndo bimane tara shiro kash of the boyfriend is ubu ngubu nope nige boyfriend she's my boy yaran garutse amari rungu none I'm content of the condition y'umugabo ushaka ubu yewe nta conditions ingira no kuri wundi ndashaka okay ndashaka umuntu Fata note. Uri kind. Ufite umutima mwiza. Yavuga akenshi uri kind ufite umutima mwiza usanga ntago bazi ibyo bashaka kenshi. Ufite icyazi nicyageneho ugasanga afite ubwirasi. Ndashaka hagati. Umuntu uri kind. Umuntu uri kind. Mutwe ukunda abantu
ibindi nta nta bindi kundi imana ibi nta bindi nta complication bit ako baragoye biragoye mu buryo buri physique ukuntu abateye physically physically ntabwo ari ukureba uko ateye ndashaka umuntu uri ukunda healthy ntabwo njye nakwishyura n'umuntu uhora urya hamburgers every day bose twahurira tuse habyo ndyo so munda guteka mu isafuriya ugatogosha ukashyira ku isahani ibyo ngo bye hamburger so ni umuntu mufite ibintu biri comparable mu kinyarwanda ni muri sore muremure ugara w'inzobe w'umuntu yewe ngo muremure n'inzobe ntabyo ngira ibyo ngiye ntabyo nigeze ubu se ushaka umunyarwanda cyangwa ushaka utari umunyarwanda yewe sinjya ntora sinjya mbona na couleur sinjya mbona na race uri mwiza uri uduhuje bidasanare nizere ko bumvishije abari ahangaha bafite izo gahunda ubwo hanyuma TTR BM wari ufite umugabo ufite handicap yo kumva ubwo se byaramworoheye ni umugabo wanjye hari igihe agize agisida amaze imyaka itandatu ariko nyine hari igihe ameze neza hari igihe atameze neza agisida ikibazo cyo kumva yaraguye atangiza umutwe arawubabaza cyane none ubu ngubu ari mu rugo ntabwo ajya gukora nta kazi ari mu rugo hamaze imyaka itandatu so yagize ikibazo cy'amatwi n'amaso hari icyizere abaganga batanga ko hari igihe bishobora kuzakira no nta kintu bashobora kumukora ko ni brain injury yabanjije umutwe arawumena indani ntawareba ntawawufungura nta na kimwe ari mu rugo gusa hari igihe akenshi aryamye hari igihe abyuka ameze neza hari igihe abyuka afite ibizunguzungu ntashobora kujya mu bantu benshi nta mafeti ajyamwo no kumusengera gusa imana niba ifite plan naho ubundi ubungubu no nta kintu kindi imana izakora turayizera turayizera reka tusoreze kuri bino bibiri otiyo ati abo ba mama turabakunda cyane babaze kubera iki bagira umutima wo gufasha cyane ese umuntu bafashe bamwigisha nawe gufasha cyane twabikuye kuri mama arabiduha aho duhuye twese nawe turabimuha pass kindness kugira neza birandukira birakuruhura umuntu abihereza undi birafasha buri wese akongera akabihereza undi hanyuma reka tusoreze kuri kigiki cya nta milili baduhe namba y'uwo ukora mu bijyanye na community y'uwo ukora mu bijyanye na community ubwo muri Canada basanga nabo bari muri Canada bakeneye support telefone yanjye nayitanze ariko kuko n'amatelefone ariho iyo bampamagaraga ntabwo ari umugabo wanjye n'abagabo bazihaye twababujije guhamagara twababujije please mu texting uko azagenda abona umwanya azajya agenda azicamo text azisubiza ariko cyane cyane nanone ntihasi z'ibibazo kuko bafite abantu imiryango 85 bafasha bakeneye abantu babafasha gufasha abo bana bitavuze ko hari n'abandi wenda hari uburyo mwafatanya kubafasha nabyo nta kibazo ariko please hazi cyane abashaka kubafasha reka dusoze nzongera mbagarure tujye no mu bibazo bindi byinshi by'amatsiko ni byinshi byo ntibyashira bihora biza n'ubu byatangiye kuza muri komantere birimo byuzuyemo abarimo kubwira Jocelyn ati sorry cyane ati ndetse kandi nababwira ko haje mu bikorwa byiza gukora ni benshi cyane reka tugere ku musozo nzababaza ibibazo by'amatsiko mba mfite ni byinshi cyane byo ntabwo mwabimara kuba muri Canada ese experience abantu bashatse kuza kuba baca mu zindi nzira ese mwebwe ibigeragezo mwagira nabyo mu buzima busanzwe byanyu bwite ese ndetse n'ibindi byinshi aho nta n'ubwo twagarutse basi muvuge kuri His Excellency Paul Kagame kuko nabonye mbimo muvuga murimo muranamwamamaza kandi ari mu gihe abakeneye namwe yarabafashije mumukeneye yabafashe kubona ikibanza ubu akeneye amajwi yanyu mu muvuga w'ikintu mu masegonda make His Excellency Paul Kagame
mumuvuga iki mumufata gute mwabwira icyo abantu kumutora mugamije mu magambo make ni ukuvuga ngo yaduhaye iwacu kugira ngo haraho nturuka nyerandije muri Canada baravuga ngo ubahe kuba mu Rwanda ukabona abantu bararebye genocide hotel Rwanda nta identity twari dufite duhesha agaciro ariko uravuga uti mva mu Rwanda no muri Washington ukagenda no mu taximan no mu Uber drive ngo wow ngo Rwanda is amazing is beautiful ni ukubera ko perezida wacu nabo bakorana aribo bahatugejeje rero njyewe perezida ibikorwa bye ntabwo ari mu magambo ubirebesha amaso uva kuri aeroporo ukavuga uti nyakubahwa murakoze you don't have to say nothing ugera kuri aeroporo ukajya i Kigali ukavuga uti perezida thank you RPF thank you so ubundi twavota ninde who else that's it all right ijambo rya nyuma ku bakurikiye ikiganiro ijambo rya nyuma ku banyarwanda badukwishyura muri aka kanya murababwira iki nshimira yuko mwagumanye natwe ndaguma ndeba abantu 2023 bari kumwe natwe twaganiriye amaze amasaha 2 na mwihanganye ariko ndibaza ko twagize ikiganiro cyiza turi hano gena bukuru ngo tubaganirize ntabwo duhisha ubuzima buragaragaye buri hano turasangira ari ibyiza ari bibi byose love you love and much love Ali cyari n'igihugu cyacu na perezida wacu n'abagikorera bose umunyarwanda wese aho ari ku isi umunyarwanda kazi unity is everything kandi unity iyo mu rukundo no gufashanya is everything kandi muzibuke gutora muri Canada 14th of July hama 15th of July mwese mu Rwanda mutore kandi mutore neza amajwi yanyu ari important reka twubake igihugu yo twiyubaka Yes. Wow. Thank you so much. Reka mbashimire kandi mbabwifurize umugisha w'Imana. Tuzasubire vuba cyane. Cyane. Turi kumwe. Thank you. Thank you. Kirurgiza. Mubeho neza.